Kurambere undi kubona ari gutanga umunyamasengesho. Igicucu ni mama, ni mama nawe. Subirayo. Nyagasani. Mana, bivuze ngo napfuye. Wapfuye nyine, uruzi ko hano se atari muri ariminata wawe? None se Imana, mvuye ndamamaye. Si ukwamamara, ahubwo upfuye wandagaye. Tamayi, uramenye ako kantu ni kabi. Bari gukaraba, byanze bikunze bari abantu bagiye kurya, nanjye ndakaraba. Umunsi uri kugera. Hano si nanjye nje hano se ngenda ndayongira. Okay. Byose birujujwe ku cy'abarenga abakinzi. Mwese mwaje, mwese mwaje. Yewe data, mwese mwaje. Bahageze, baje. Bo. Muza aribyo bijya vuba vuba, umuntu akozemo indodo. Niki varuriye? Basi niba muzi ko hano haje umuntu mushasha, naguka yivuge. Nikigire vuba vuba. Ntabwo ntawe kizi ngo kishaka tukenanza nta. Hano hari umuntu turimo. Bayano. Cyanyuze he? Imbere imbere. Cara muno hagati. Ngenda itaye, ngenda ndagatiye nani ndagarigera ndagotsi naje nzi ngo ni ibiryo mwe mwatetse. Mugabo nabonye munyikije mu ni yesi. Mugabo ya vuga yana. Mana we. Waje hano wazanye iki? Vuga vuba. Nazanye amaguru ganjye. Azanye nande? Ndaho ndo twazanye, naje nzi ko habaye ubukwe, ko mwaje guteka, mbona bari kukaraba indoki, nanjye ngaraba indoki. Uri mbaramukora? Oya, ni ariko nyine ndakintu ico ngoraga. Ndetse uko waje hano wazanye iki? Ndakintu ico nazanye. Mana we. Murakaza neza muri ariminata. Mana we, hano ni muri ariminata, Yesu we. Ushaje utabizi. Mana we. Ukora iki? Ukora iki? Ngoraga iki? Ngewe ndi umunyeshuri, ariko nyine nginaga udukomedi ku ishuri, nkabona nk'abana nka batatu baraseka. Ubwiwe niki gukina ngo udukomedi? Nuko nabikoze, ngabona biri gukunda. Mbese ko mutigeze muvuga ko hano hari aho musengera, ngiye kwihaguruka nigendere, mama ari kunjyana. Ushaje se wowe? Wajishe. None ushaka izo komedi zako zitera hejuru cyangwa zitera hasi? Komedi zanjye ziteye hejuru, uri kumva ntabyanga. Ushaka kuzamuka zikagwa n'abantu benshi. Eh. Ibyo ushaka. Nabikunda. Nahamagaye ibyamamare byose birangatira ndamunyonga. Ukuntu bimeze kugira ngo izo comedy zawe zitere imbere, hano dushaka kugira ngo buri muntu azane ibitambo, atanga igitambo, uratanga umuntu wo mu muryango wanyu. Kirano akira. Nduga tubangane, nduga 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 tubangane. Ngabo za Illuminati, ngabo za Illuminati. Ndakuva mani data. Mama yangu. Ntabwo narinzi byongemo, narinzi byongemo. Nabonye muri gukaraba indoka ngira ngo mwate. Ugiye gucira ngaha, ugiye gucira ngaha turebe umuntu ugiye gutamba mu muryango wanyu. Ugiye gucira ngaha turebe umuntu ugiye gutanga mu muryango wanyu. Mbese ndakunda mwamfasha ndatambye. Ujya cira hano, cira ngaha, cira ngaha. Ugomba gutamba. Ngatamba umuntu wahe? Wo mu muryango wanyu. Kaka. Uwo ari we wese. Na mama wawe. Mwe muvukana ngo se mbese wabyaye wese n'abakeneye batahane vuba. Mana we. Ma! Utisha ingegera inkuba. Mana we. Kundi kuni kurambere kundi kuni ari gutanga umunyamasengesho. Igicucu. Ni mama, ni mama, ni mama. Mama cyane. Subiramo, subiramo. Gutamba abantu basenga ndasoni we. Bakurambere, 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 bakurambere. Akambe gushyiraho papa. Papa. Uramukundaga? Bakakunkoraho, kunkoraho ngatutubikana we. We, mana we. Kurambere none nashize umupasiteri. Fata akazi. Kari papa wongezeho rwango. Ndo mu muryango wawe, mu muryango wawe. Nta wundi mwana wo tuvukana ngende ikinege ibyo byaraye. None mukurambere kundi kona ndawundi umuntu afite mu muryango wawe. Nta wundi pe, mundeke nigendere, nta wundi. Nimba muraramfashe mumfashe, muramfashe. Mureke yigendere. Nzamamare, nzamamare muri comedy ndahinda uco ndani. Ndari turapfa kumufashiriza ubusa. Ubusa. Tumufashiriza. Murakoze. Bana we. Oya reka ndahe. Aho muramfashe. Ndakintu mbahaye. Igendere wowe tuzagufasha, igendere wewe tuzagufasha. Nigendere. I want problems always. Nigendere mwe. Mwebwe muva mumbwiye ngo ninigendere. Bande. Mwebwe ndakuva wicaye hariya ugeze hano gute? Mwana we. Subirayo. Ngo ujya kumubaza ko atari kavuze. Tambuka. Tambuka. Ugiye. Ba mugabo uvugiye. Ndago muva muvuze ngo ninigendere muramfashiriza ubusa. Ako shangwa nagana abantu bafashirizaga abandi ubusa. Naguhaye uburenganzira hano ko dushaka yigendere. Yego ratu ratu. Aravuga ngo nigendere, aravuga ngo nigendere ni kavuze. Mukurambere arambwiye ati kanze ngurike wigendere turagufashiriza ubusa. Tambuka ugende. Ndakibazo. Tambuka ugende. Nyagasani. Mana bivuze ngo napfuye. Wapfuye nyine, uruzi ko hano satari muri Illuminati wawe. None se Imana mvuye ndamamaye. Si ukwamamara ahubwo upfuye wandagaye.